Nuvuga ngo iriya farashi y'umukara irongera ikaza igahuza n'ikimenyetso cya gatatu Yesu yavuze cy'inzara izaba mu isi. Iyi farashi isobanura ibintu bibiri. Isobanura umwijima wabaye mu itorero, inyigisho z'ubuyobozi zinjiyemo bituma umwuka w'Imana atongera gukorana n'abantu mu isi. Imana isa nk'acecetse muri iyo myaka yose mu gihe cyo hagati cyo bita Moyanaje, muri iyo myaka navuze ko muri 475 kugeza mu 453. Hanyuma ikindi cya kabiri isobanura inzara rero ivuzwa ahangaha ni inzara yo mu buryo bubiri, inzara yo mu buryo bw'umwuka n'inzara yo mu buryo bw'umubiri. Iyo niyo ecclesia, iyo niyo kiliziya, iryo niryo torero rya Kristo. Hanyuma yo haje ngo Catholique bisobanura gikwira, no kuvuga ngo ni itorero ryakwiriye hose. Muri Matayo igice cya 24 uhere ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 28 ndetse n'andi magambo yavuze mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Luka igice cya 21 uhere ku murongo wa 20 niho naho twahasomye, ariko reka twongeye dusubiremo. Aho rero ho yahavuze ari gushaka kugaragaza kurimbuka kwa Yerusalemu, uburyo Yerusalemu kurimbuka kwayo izaba, ibyo bizaba kuri Yerusalemu bizaba ari ipica ntoya cyangwa se ifoto y'ibizaba mu isi yose kubitira izina rya Yesu, ariko batigeze bubaha Imana, batigeze bita no ku buhanuzi, batigeze bita no ku ijambo ry'Imana, kandi bavuga ngo bizeye Yesu. Bizaba baho mbere yuko Yesu agaruka mu minsi y'imperuka. Rero Yesu nuko yafashe Yerusalemu, umurwa wa Yerusalemu, ibizawubaho, uburyo uzaterwa, uburyo bazicwa, uburyo ababyeyi batwite inda bazazifomoza bavanamo abana mu nda, uburyo abonsa abana babo bazabicwa, kuko Nero na General Titus niwe agiye gusenya umurwa wa Yerusalemu. Ageze Yerusalemu yakoze amarorerwa menshi, yafataga abana agakubita ku bikuta, ubwonko bukamenekera ku bikuta, ababyeyi batwite ugasanga arabasaturinda. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo yari yavuze ngo abatwite nabonse bazabona ishyano. Reka tubanze dusubire muri ayo magambo kugira ngo muyumve ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 21 umurongo wa 20 kugeza ku murongo wa 25. Haratubwira ngo ariko ubwo muzabona i Yerusalemu hagoswe n'ingabo, muzamenye yuko kurimbuka kwaho kwenda gusohora. Icyo gihe abazaba bari Yudaya bazahungire ku misozi miremire, n'abazaba bari hagati muri Yerusalemu bazayivemo, n'abazaba bari imusozi ntibazayigemo, kuko iyo minsi izaba ari yo guhoreramo ngo ibyanditswe byose bisohore. Abazaba batwite n'abonsa muri iyo minsi bazabona ishyano, kuko hazaba kubabara kwishi mu gihugu, kandi umujinya uzaba uri kuri ubu bwoko. Bamwe bazicwa n'inkota, abandi bajyanwe mu mahanga yose ari imbohe, kandi i Yerusalemu hazasiribangwa n'abanyamahanga kugeza ubwo ibihe by'abanyamahanga bizashirira. Ayo niyo magambo turimo turaganiraho, aho intumwa zabajije Yesu ikizagaragaza kugaruka kwe. Yesu abanza kuvuga ibizaba ku murwa wa Yerusalemu, uburyo uzagotwa, uburyo abantu bazicishwa inzara, uburyo abantu bazabambwa, uburyo abantu bazicwa. Arangije abigereranya n'ibizaba mbere yuko azagaruka mu minsi y'imperuka. Niyo mpamvu uzasanga ibyo bice aravuga ngo ibimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu no kurimbuka kwa Yerusalemu. Hanyuma Yesu yafashe ibi bimenyetso abivuga mu buryo asobanuye neza kiri hano ku isi, kuvuga ngo yarabisobanuye yeruye neza, yabivuze mu buryo bweruye. Ariko amaze gusubira mu ijuru yongera kubishurira Yohana ku kirwa cy'Ipatimo mu buryo bw'ibimenyetso, kuko igitabo cy'ibyahishuwe ibicyanditsemo ni mu buryo mbega ni mu buryo bw'ibimenyetso bifite ubundi busobanuro bishatse gusobanura, ni symbole. Niyo mpamvu Yohana kongera guhishurirwa ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu yabihishuriwe mu buryo bw'amafarashi. No kuvuga ngo iriya farashi itukura, ifarashi y'umukara ndetse n'ifarashi y'igitare igajutse, ziriya farashi zose uko ari 3 zikurikiyeho ku bimenyetso bitatu Yesu yamennye bikurikirana n'icyambere yari yabanjije baboneka ifarashi y'umweru, byose bigaruka ku bimenyetso bizagaragaza kugaruka kwa Yesu. Niyo mpamvu Yesu ngiye kubivuga mu buryo bujimije kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa, kuko naje gusanga niyo ukurikiranye
buriya akenshi abantu bakunda umuntu babwirira mu migani, ni nabwo bamukurikirana cyane kugira ngo abasobanurire ibyo binavuze batasobanukiwe. Akenshi iyo umuntu yeruye uzasanga abantu bapinga ibyo avuga kuko yahise yerura, cyangwa usange baramutinye, cyangwa usange hari ibindi binamutekerezaho. Niyo mpamvu Yesu akiri mu isi yakunze gukoresha imigani cyane, bigatuma abafarisayo, abasadukayo n'abisirayeli bose bamukurikirana ngo arusheho kubasobanurira. Ibyo bigatuma rero bamuha umwanya, bagafata umwanya wo gushaka kumva ibyo bintu Yesu nawe agahita abona uburyo babwiza ubutumwa bwiza. Niyo mpamvu Yesu yavuze ibi bimenyetso mu buryo bweruye, asubiye mu ijuru yongera kubitanga mu buryo bujimije, mu buryo bw'ibimenyetso nanone kandi muri ba buryo bw'amafarashi. Niyo mpamvu twabonye ko iyi farashi itukura ya kabiri tugezeho ari ikimenyetso cya kabiri umwana w'intama yamennye. Twabonye ko isobanurira ibintu bigeze muri bine: intambara, amakuba, ibyago, ubwicanyi bwagiye bubaho uhereye kera mu gihe cy'intumwa, ugakomeza uko ibinyejana byagiye bikurikirana mu ntambara zose zagiye ziba ku isi, kugeza mu ntambara z'i Burayi ubwo bashaka kwivana muri gikolonize y'abaroma, kugeza ku ntambara ya mbere si yose, gukomeza ku ntambara ya kabiri. N'uyu munsi intambara ziracyaba mu isi, ibihugu bigenda biterana birwana. Iyo hatabaye intambara za politike, habaho intambara zimena amaraso. Mbega hariho ubwicanyi, murebe ibyihebe biri hirya no hino, murebe za Al-Qaeda, murebe za Al-Shabaab, murebe za Boko Haram. Izo ni intambara ziri kubera mu isi, kuko Bibiliya ivuga ko zizaba kugeza Yesu agarutse. Hanyuma bivuga ngo ni iriya farashi itukura iri kwirukanka mu isi yose. Twabonye ko ikimenyetso cya mbere Yesu ni wabanje, ifarashi ye we n'itore, itoro na Yesu nibyo bibanza imbere. Ni ukuvuga ngo Yesu ashaka kwerekana ko isi izahura n'ibibazo byinshi, ariko ari imbere kugira ngo agende abikemura. We n'itorero rye bari kwamamaza ubutumwa kugira ngo abagerwaho n'izo ntambara bakaba bagize icyo gupfa bagende bizeye bazabwa ubugingo. Ikindi akaba ari n'intambara zimwe agenda ahagarika zigiye kuba, kuko niwe ubanje imbere kugira ngo atabare abatuye isi. Bibiliya ivuga ngo avubira imvura ababi n'abeza. Nubwo abantu bamwe banze kumvira Imana bakaba badahinduka, bamwe bakaba bari muri za siyansi na za filozofi, bamwe bakaba batemera ko Imana ibaho, abandi bakaba bakana yuko umuntu ataremwe ahubwo ari uburyo yagiye ahindagurika bitewe n'ibintu uko byagiye bibaho mu isi. Ariko Imana iriho kuko tuyimenyera kuri ibi byose yaremye. Ibi byose biri ku isi, ibi byose tubona ku isi bigaragaza ko Imana iriho, bigaragaza ko umuremyi wacu ahari. Ni ukuvuga ngo rero turakomeje n'iyi farashi itukura kugira ngo dusobanure. Twababwiye ibimenyetso birindwi tuzavugaho Yesu yavuze. Mu bimenyetso byinshi yavuze, twebwe twaturanyijemo ibimenyetso birindwi tuzavuga bizagaragaza kuza kwe. Ibimenyetso birindwi twabonye ko ari ibihe. Icya mbere twabonye Yesu yavuze kizagaragaza kuza kwe, yavuze ku bigisha b'ibinyoma n'abahanuzi b'ibinyoma. Ikimenyetso cya kabiri avuga intambara n'impuha z'intambara. Ikimenyetso cya gatatu yavuze inzara. Ikimenyetso cya kane avuga ibishyitsi cyangwa se imitingito. Ikimenyetso cya gatanu avuga ibyorezo by'indwara. Ikimenyetso cya gatandatu avuga ko urukundo rwa benshi ruzakonja. Ikimenyetso cya karindwi aricyo gikomeye, navuga ngo muri ibimenyetso birindwi ibya nyuma bibiri nibyo bikomeye cyane. Urukundo rw'abantu ruzakonja. Icya kabiri abantu bimura Imana. Ni ukuvuga ngo aha ntituwagiye tuzasobanura uburyo urukundo ruzakonja hagati y'umuntu n'Imana no hagati y'umuntu na mugenzi we. Iyo rero urukundo rwimutse abantu bimura Imana, kuko abantu ntibazaba bagikunda Imana, ntabwo bazaba bagikunda umuremyi wabo kandi bitirirwa izina rye, ntabwo bazaba bagikunda Kristo kandi yarabapfiriye. Ngibi ibimenyetso birindwi twabateguriye bizagaragaza kugaruka kwa Yesu bikomeye dukwiye kwitaho cyane. Tukibaza, ese ubundi ibi bimenyetso turabibona muri iki gihe? Birahari. Ikindi dushaka kumenya, ubundi ibimenyetso birahari. Twahereye ku cyambere cy'abigisha b'ibinyoma n'abahanuzi b'ibinyoma, nibyo duheruka kwigishaho. Twasobanuye abigisha b'ibinyoma, turabagaragaza inyigisho bazanye ziriho muri iki gihe. Hari inyigisho zitwa prosperity gospel, zishingiye ku burumbuke, gutera imbere, kugubwa neza, amajyambere. Zivuga ku by'isi gusa, zikibagiza abantu iby'ijuru, zikabakundisha isi,
ku buryo zihora zerekana ko umuntu wese ukijijwe agomba guhabwa iby'isi. Bivuye ngo umuntu udakijijwe, umuntu ukijijwe nahabwa iby'isi ntabwo aba yemewe n'Imana. Ariko siko bimeze, ko bitubwira ko na Yesu ubwe ntabwo yigeze atunga ibya mirenge, kuko anavuga ko ubwami bw'atari ubw'inaha ngaha, ahubwo ubwami bwari ubwo mu ijuru. Ariko kandi kubivuga gutya ntabwo bivuze ko umuntu atatunga. Tugomba gutunga rwose, kuko iby'isi Imana biremeye umuntu, ni ibyacu rwose tuzabitunga. Ariko icyo dushatse kugaragaza nuko ntabwo gukizwa ari uguhabwa iby'isi. Gukizwa no kugira ngo wubahe Imana umuremyi wawe, ugendere mu mategeko ye. Icya kabiri ni ukugira ngo uzahabwe ubugingo buhoraho. Hanyuma ibindi byose byo ni ibyacu, twarabigenewe. Ujya kuvuka Imana yarabiteguye, ntabwo kubaho kwawe ari impanuka. Iyo nkubwire ngo wowe uri projet y'Imana, uri umushinga w'Imana, wagiye kubaho Imana yamaze gutegura ibizakubeshaho, waje uri mu mushinga w'Imana. Rero ibyo byo ni ibyacu, nta kibazo. Ahubwo icyo dukwiye kwitaho cyane ni ikintu umuntu ashobora gushakisha. Amafaranga wayashakisha ukayabona, ukoresha imbaraga zawe. Akazi wakoresha imbaraga zawe, ugakoresha imbaraga ukagenda hirya no hino ku isi. Ariko ubugingo nta kintu wabutangaho na kimwe, keretse kwizera w'Imana yatumye ari we Yesu Kristo, hanyuma ukagendera mu nzira zo gukiranuka. Ukagendera mu nzira zo gukiranuka wubaha icyo ijambo ry'Imana rigutegeka. Aho niho habitse ikintu cyitwa ubugingo buhoraho. Hanyuma iby'isi byo ni ibyacu. No kuvuga ngo rero abigisha b'ibinyoma, izo nyigisho nizo bafite prosperity gospel. Icya kabiri twamize inyigisho z'ibinyoma ziriho inyigisho zishingiye ku buntu butangaje. Bavuga yuko umuntu wese amaze kwizera nta kindi asabwa, biba bihagije kwizera gusa, mbega nta kintu usabwa. Ibyo kuvuga ngo wirinde, ngo gusenga, ngo kwiyiriza ubusa, ibyo byo ngo nta na kimwe usabwa. Ikindi gukorera Imana yindi mirimo, ngo ibyo ntabyo usabwa wowe, ngo nta bushobozi ufite. Izi nyigisho nazo zirimo gutwara abantu benshi. Ariko barazira iki? Ari abazigisha barazira ko bagiye baboroka uturongo dukeya muri Bibiliya, ntibemere ibyo Bibiliya ivuga byose. Ikindi abarimo gufatwa nazo, abari gufatwa n'izi nyigisho nabo barazira ko banze gusoma ibyanditswe byera, banze gusoma ijambo ry'Imana ngo barisobanukirwe, baryumve, barimenye. Hanyuma izi nyigisho z'ubuntu butangaje zivuga ko byarangiriye ku musaraba, mbega umuntu wese wizeye nta kindi asabwa, nazo zamaza abantu. Hakaba ari n'izindi nazo zaje zihakana Bibiliya ko ari ijambo ry'Imana. Ngizi inyigisho z'ibinyoma ziriho muri minsi z'uburyo butatu. Hakaba n'ubuhanuzi bw'ibinyoma. Twabonye ko ubuhanuzi bw'ibinyoma ni ubuhanuzi akenshi bushingiye ku by'isi gusa. Abahanuzi benshi muri iyi minsi bari guhanura amarangamutima. Bamwe bari gusenya ingo z'abantu, abandi bari kujijisha abantu bireba n'agakiza, bakahora bababwira ko Imana ibemera kandi Imana itabemera, kuko abahanuzi babigize ubucuruzi. Abandi arakubwira ati Imana irambwiye ngo zana 100, zana 200, ikivuzo cyawe nkijyane kuri kizabonwa, nkijyane ku kinzanye, nkijyane Kanyarira, nkijyane kuri Banguka ngo utabare, cyangwa se nkijyane ku Sesamanza cyangwa se Amatare, n'ahandi nkijyane ku Kitabi, nkijyane ku mbega bari kwirirwa bavuga ngo muzane amafaranga tugiye gusengera ibyifuzo byanyu. Reka nkubwire inshuti yanjye, niba waramenye Imana koko ukaba uyizi, uwo muhanuzi nakubwira gutyo, uzahita umenya ko atari umuhanuzi w'Uwiteka. Uwo ni umuhanuzi w'ibinyoma, uwo ni umukozi wa Satani, ibintu by'Imana bihinduye ikiguzi. Uwo ni Gehaze wakunze ibiguzi bya Naamani. Uwo nguwo ni Dema wakunze iby'isi akabirirutisha iby'ijuru. Uwo nguwo ntabwo ari umukozi w'Imana. Ntuzigere utanga amafaranga yawe ku muntu ushaka kugira ngo ajye kugusengera. Gusenga ni ubuzima busanzwe. Banza nawe wisengera ubundi. Uwo muntu ubundi akoresha iki? Imana ye niyo Mana yawe. Icyakoze nakubwira ati ngiye kugusengera, ni byiza, nanjye nagusengera, kuko n'inshingano twahawe twese turasengerana. Ariko umuntu uzaza kubwira ngo mpereza amafaranga ngiye kugusengera, zana icyo cyifuzo cyawe cyandike nkijyane ku musozi, ntuzamwemerere. Ikindi, umuntu uzaguhanurira akakwaka amafaranga kugira ngo uhanurire, uwo si umuhanuzi w'Uwiteka. Ikindi, uzaza kubwira yuko uriya muntu wagushatse mwasezeranye, mukajya muri etat civil, mukavayo mukajya gusezerana imbere y'Imana, akaza kubwira ngo si umugabo wawe,
uzahita umenya ko ari umuhanuzi w'ibinyoma. Abahanuzi bamaze ngo bazisenya, bari gusenya amakwe y'abantu. Ibi tuzabigaruka aho turi kwigisha kubirebana n'ikijambo ry'Imana rivuga kubirebana n'ubutane, kububatsi ngo kubashakanye, icyo bita divorce mu zindi ndimi. Ese divorce Bibiliya irayemera? Ubutane birabwemera? Ku bantu bamaze gushakana bakajya muri etat civil, bakajya imbere y'itorero n'imbere y'imiryango, bagamarika ukuboko bakarahira imbere y'Imana, itorero rikabyemeza. Ese biremewe? Ibyo tuzabigarukaho turebe icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Nicyo tuzaba dushaka kureba ijambo ry'Imana ribivugaho iki, kuko benshi bagiye kubura ubugingo kandi bavuga ngo bamenye Imana. Abantu barahura mu nsengero, bari muri worship team, barasenga ngo bararirimba, ariko ugasanga mu ijuru ntibariyo. Bazize iki? Kuko banze gusobanukirwa ibyanditswe byera. Ibyo tuzagenda tubiganiraho. Abo ni abigisha b'ibinyoma n'abahanuzi b'ibinyoma. Ikimenyetso cya kabiri Yesu yavuze ikintu cyitwa intambara n'imuha z'intambara. Reka nkubaze inshuti yanjye, ese hari ahantu z'intambara? Ndahera hano iwacu. Hano iwacu intambara mva zarabaye, turazizi rwose. Yaba jenoside yabereye hano mu gihugu cy'iwacu yakorewe abatutsi, yaba intambara z'amasasu, intambara twarazibonye. Icyitondero, Yesu yaravuze ngo bizaba hamwe na hamwe, ntabwo ari ku isi yose. Niba utegereje ko isi yose ibamo intambara, wowe uri muri iyi generation ngo nibwo uzamenye ko zigiye kugaruka, waba urimo kwibeshya. Ariko kandi twibukiranye ko n'ubundi n'intambara zagezemo ku isi yose. N'intambara ya mbere si yose iyo turayizi, intambara ya kabiri si yose iyo nayo turayizi. Yesu yaravuze ngo nitubona intambara n'imuha z'intambara, tuzamenye yuko agarutse, ageze ku rugi, aje gutwara itorero. Iyi si irangiye. Habani wacu zarabaye, intambara zirimo ziraca ibintu mu bindi bihugu. Ukumva igihugu cyateye ikindi, ukumva ubwicanyi hirya no hino, ibyihebe byamaze abantu bibica. Izo ni intambara ziri kubera mu isi. Muri Aziya, muri ibi byihebe, abiyahuza ibisaso, abajya kwiyahurira mu bantu bagapfa. Izo ni intambara biravuze. Yesu yaravuze ngo nimubona bitangiye kubaho, bitangiye, muzamenye yuko gucungurwa kwanyu muzararame murebe mu ijuru. Ndabibutsa ko hari umurongo tugenderaho twababwiye tuzagenderaho muri izi nyisho turimo kwiga, kuri ifarashi itukura turiho ndetse n'izakurikiraho y'umukara n'igitari gajutse. Twavuze ko hari umurongo tuzagenderaho wanditse mu butumwa bw'iziko bwanditswe na Luka igice cya 21 umurongo wa 28, aho Yesu yavuze ngo nuko nimubona ibyo bitangiye kubaho muzararame mwubure imitwe yanyu, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Ibyo byo turabibona, intambara hirya no hino muri Afrika, abantu baricana buri munsi, ibihugu biratera ibindi bihugu. Tujye muri Aziya, ubwicanyi burahari. Tugende mu bindi bihugu byakuriye hirya ngiyo, ujye kuvuga ngo Ukraine ngo ari intambara, ngo Burusiya ngo bwatiye hanaha, ngo ibi intambara zirahari hirya no hino, ndetse n'imuha zazo. Abantu barirwa bahwihwisa ibihuha by'intambara bigatera abantu guhamuka. Ikimbabaza nuko abantu banze gusoma ibyanditswe byera, banga kumva ubutumwa bwiza buhumuriza imitima yabo, bakunda kugira ngo bajye kwiyumvira barirwa mu binyamakuru, barirwa kuri social media, bari mu gutara inkuru z'ibibi byabaye mu isi ahantu habaye ubwicanyi. Ibyo ni ibiguhamura, ibyo ni ibigutera ubwoba. Wasoma ijambo ry'Imana, wakoze ubushakashatsi mu ijambo ry'Imana, wasenze, aho harimo ihumure, harimo ihumure ryinshi. Iyo abantu bose bari mu isi babikoraga, isi yagira ihumure. Hanyuma intambara zirimo kuba mu isi, izi ntambara ziragiranywa n'iriya farashi itukura. Twabonye ko iriya farashi itukura ni intambara imena amaraso, ni intambara ivusha amaraso. Uvuga ngo ifarashi y'ubwayo isobanura intambara, isobanura aba bose bahura mu mirwano. Ngo iriya farashi y'ubwayo isobanura aba bantu bahora mu bwicanyi bicana. Hanyuma uyicayeho ni Satani uri guteza uwo mwuka
mu bantu ngo bicane. Noneho ubu ni ubwicanyi buhora mu isi bumena amaraso, ugahera ku bwicanyi bwatangiriye ku ntumwa bukomeza kubakurikiyeho, birakomeza kugeza ubwo izi ntambara zifashe isi yose. None hirya no hino hari ubwicanyi. Ni kiriya farashi itukura isobanura. Ikindi cya gatatu, tugeze ku kimenyetso cya gatatu Yesu yavuze inzara. Inzara ari ikimenyetso cya gatatu, turayisanisha n'iriya farashi Yesu yavuze y'umukara. Nukuvuga ngo iriya farashi y'umukara irongera ikaza igahuza n'ikimenyetso cya gatatu Yesu yavuze cy'inzara izaba mu isi. Habaye intambara, haba n'inzara. Niyo mpamvu ziriya farashi zikurikirana: ifarashi itukura intambara, ifarashi y'umukara inzara. Iriya farashi ubwo niyo tugezeho. Kugira ngo twinjiremo, reka tumwe dusome twumve icyo itubwira, icyo uko Yohana yanditse. Ibyahishuriwe Yohana igice cya 6 uhereye ku murongo wa 5 ndetse n'uwa 6. Hatubwira ngo umwana w'intama amennye ikimenyetso cya 3. Numva ikizima cya 3 kivuga kiti ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara, kandi uyicayeho yari afite urugero rw'indatira mu ntoki ze. Numva hagati ya bya bizima bine igisa n'ijwi rivuga riti, urugero rumwe rw'ingano rugurwe idenariyo imwe, n'ingero 3 za sayiri zigurwe idenariyo imwe, naho amavuta na vino ntugire icyo bitwara. Amen. Nukuvuga ngo tugeze ku ifarashi ya 3 ari kimenyetso cya 3 Yesu yamenye cyangwa umwana w'intama yamenye. Tukagaruka mu butumwa bw'Yesu bwanditswe na Matayo igice cya 24 uhere ku murongo wa 4 kumanuka hasi. Yesu yatangiye gusobanura ibizagaragaza kuza kwe, ariho yavuzemo ibimenyetso bizagaragaza kuza kwe. Tugeze ku kimenyetso cya 3 rero ari kimenyetso cy'inzara. Ahantu habaye intambara hakurikiraho n'inzara. Kubera iki? Ikibazo cya ekonomi kiba ikibazo nyine. Nukuvuga ngo ekonomi bikibazo, kuko nta mirimo nimwe ibiri gukorwa. Imirimo yose iba yahagaze, abantu baba bafunze, amabanki aba yafunze, utuzi tuba twafunze, amasuka aba yafunze, leta ntibiri mu gukora. Hirya no hino abantu bose baba bahamutse, abandi barimo barahunga, bigatuma inzara itera. Nza abantu benshi bagira icwa n'inzara mu gihe muri 94. Ukabona umuntu arahagaze ahise yikubita hasi arapfuye kubera inzara. Nakuze n'ubavuga ngo ni murenguzi, ukajya gukora uko bayitaga, akicwa na murenguzi neza agapfa. Kubera iki? Intambara iteza inzara. Tugeze ku nzara. Iriya farashi y'umukara ishushanya ibintu bigeze kuri 3. Icyambere, kuba ari umukara bisobanura umwijima wabaye mu itorero kuva mu kinyejana cya 4 winjira mu cya 5. Kuvuga ngo ni muri 475 ubw'inyigisho z'ubuyobe zinjiraga mu itorero. Ubw'itorero ryabaga, navuga ngo ubwo kiliziya ya Roma, uvuga ngo kiliziya katolike ni itorero ryo kuva mu kinyejana cya mbere. Uvuga ngo katolike yikiza tuzi kiliziya katolike ni itorero ryo kuva mu kinyejana cya mbere. Ubundi kiliziya biva ku ijambo ry'ikigiriki risobanura ngo ecclesia. Ecclesia mu rurimi rw'Ikinyarwanda bisobanura abantu bahamagawe bakurwa mu mahanga yose, mu moko yose, mu ndimi zose, mu miryango yose, baratoranwa. Bamaze gutoranywa bagira icyerekezo kimwe bagomba kugenderaho. Iyo niyo ecclesia, iyo niyo kiliziya, iryo niryo torero rya Kristo. Hanyuma yo haje ngo katolike bisobanura gikwira, no kuvuga ngo ni itorero ryakwiriye hose. No kiliziya katolike ni itorero ryo kuva mu gihe cy'intumwa, ryagiye uko ibinyejana byagiye bikurikirana muri izo periode. Ikinyejana cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, icya kane gitangiye,
umwami w'abami Constantine cyangwa se Constantino amaze kwima, ubwo ni Constantine mukuru turimo turavuga, nibwo itorero ryangiritse, nibwo kiliziya yangiritse bikomeye. Inyigisho z'ubuyobe zitangira kwinjira mu itorero, hazaho ibintu byinshi by'inyigisho z'ubuyobe. Tuzabigarukaho uko itorero ryapfapfanye, nibwo hinjiye amashusho mu itorero, atangiye kwinjizwa mu nsengero, ibyo gusenga abatagatifu biraza, hazaho ibintu byinshi cyane tutirirwa tujya kurondora ngo tuzabirangize ko ni byinshi. Iby'amasakaramentu biraza. Hanyuma ni ukuvuga ngo itorero ryahise rijya mu gihe cy'umwijima, abantu bose batangiye kubona ko ubuyobe bwinjiye mu itorero bagasohoka bakajya gusengera ku ruhande. Rero iriya farashi kuba batubwiye ibara ryayo ko ari umukara, ni umwijima w'icuraburindi wabaye mu itorero kuva mu kinyejana cya 4 winjira mu cya 5, ubwo bari batangiye cya 5 muri 475 kugeza mu 1453, ariho abantu batangiye guhaguruka, abakozi b'Imana batangiye gushaka kuvugurura itorero, icyo bita reforme de l'église. Noneho rero ni ukuvuga ngo iyo myaka yose wari umwijima gusa, nta butumwa buzima, ari ubuyobe bwinjiyemo. Ngiye igituma, ngaho igituma tubwira ko irafarashi ari umukara. Icya kabiri, isobanura ko twavuze ko isobanura ibintu bitatu. Icya mbere ni umwijima w'icuraburindi wabaye mu itorero. Icya kabiri ni inzara. Iyi nzara rero iri mu buryo bubiri. Navanga ngo ubwo buryo bwa kabiri nicyo cya gatatu ushaka kuvuga. Iyi nzara niyo mu buryo bw'umubiri ndetse niyo mu buryo bw'umwuka. Nuko ngo iyi farashi isobanura ibintu bibiri. Isobanura umwijima wabaye mu itorero, inyigisho z'ubuyobe zinjiyemo bituma umwuka w'Imana atongera gukorana n'abantu mu isi. Imana isa nk'acecetse muri iyo myaka yose, mu gihe cyo hagati cyo bita moyanage, muri iyo myaka navuze kuva muri 475 kugeza mu 1453. Hanyuma ikindi cya kabiri isobanura inzara. Inzara rero ivuzwa aha ngaha ni inzara yo mu buryo bubiri, inzara yo mu buryo bw'umwuka n'inzara yo mu buryo bw'umubiri. Inzara yo mu buryo bw'umubiri ni iyi ngiyi irimo guterwa n'intambara zibera mu isi. Hanyuma inzara yo mu buryo bw'umwuka ni inzara y'ijambo ry'Imana. Kuvuga ngo ibintu by'umwuka biri kugenda bishira. Aho niho tugiye kwinjirira dusobanura iyi farashi ya kabiri. Imana ibaho umugisha bene data, turi kwiga kuri ibimenyetso birindwi Yesu yamennye bivugwa mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 6 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo, cyangwa se gukomeza kurangiza ibyahishuwe. No kuvuga ngo nukuva ku gice cya 6 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku gice cya 11 kuva ku murongo wa 15, aho Yesu yamenye ikimenyetso cya 7. Icya 7 rero kiza gisohoza ibintu byose bivuga mu gitabo cy'ibyahishuwe. Hanyuma rero turakomeza kugira ngo tuganire kuri ibimenyetso, tuvuga kuri aya mafarashi ageze muri ane Yesu yavuze, tugaruka kuri ibimenyetso bizagaragaza kugaruka kwa Yesu. Imana ibaha umugisha, basabye komeza kubana natwe no kudacikwa n'izi nyigisho, ikindi ndetse no kuba maso, kuko dusohoye muri bya bihe bikomeye, dusohoye muri ya misi ya nyuma. Ariko abantu benshi batazi, duhora tubabwira, duhora tubaburira, benshi bakabisuzugura, benshi bakabipinga, abandi bakagira ngo nibyo twivugira gusa. Ariko nagira ngo mbabwire ngo Nowa, mu gihe cya Nowa yaravuze, abantu ntibemera. Icyambabaje no ko ari nabaje kumufasha, ariko batigeze babona ubugingo kandi baramufashije kubaka inkuge. Nowa yararanguye hashira imyaka 120, kuko abantu batari basobanukiye iby'imvura, nta nubwo bari bakayibona kuva babaho. Ariko imvura yaje kugwa, abantu bararimbuka. Imana yabwiye Abrahamu yuko urubyaro rwo ruzabashyitse mu gihugu kitari icyabo, bagakorera bo muri icyo gihugu imyaka 400, kandi abo muri icyo gihugu bakababaza muri iyo myaka 400. Kandi Imana yabwiye Abrahamu atarabyara n'umwana n'umwe. Byaje gusohora haciye imyaka myinshi. Abrahamu yabyaye Isaka, Isaka abyara Yakobo, abana be Yosefu
ajyanwa muri Egiputa, birangiza bose bagiye kwa muri Egiputa imyaka 400 yose bababazwa 430. Ubuhanuzi nabwo bwarasohoye. Imana yabwiye Abisirayeli ko Yerusalemu izayisenya nibatayumvira. Ayo ni amateka n'abantu biga iby'ubumenyi bw'isi byose barabikurikirana akabimenya. Abantu biga iby'amateka nabyo barabizi. No kuri Imana yabwiye Abisirayeli ko izasenya Yerusalemu nibatayumvira. Muri 607 Yerusalemu Imana irayisenya ikoresheje umwami w'abami Nebukadinezari w'i Babuloni muri Iraq. Harazasenya Yerusalemu, abajyana mu bunyagi bamara imyaka 70. Iby'Imana yavuze byarasohoye. Niyo mbabwire ngo nibi ngibi yavuze ko isi zarimbuka, ikavuga yuko abayubahiza abaho ubugingo buhoraho, ikagaragaza ibimenyetso bizagaragaza kuza kwayo. Niyo mbabwire ngo nta jambo na rimwe Imana yavuze tuzasohora. Ni isi zarimbuka. Imana ni mu gutegura ubwoko buzayubaha buzabana nayo, kandi iri kubitegura muri iki gihe. Turi kubyitoza, turi kwitoza kuzabana nayo iteka ryose. Iyi si nayo izarangira. Niyo mbabwire ngo twinjiye mu gihe cyo kugira ngo Yesu agaruke. Bifurije kuba maso bene data, bifurije gukanguka. Rubyiruko mukanguke, bamama mukanguke, bagabo mukanguke, bene data muri rya no hino abari mu bihugu bitandukanye ku migabane y'isi 5. Ni mukanguke rwose, mukore mushaka ubuzima. Ariko munakanguke, mwegera Imana cyane, mwe kuba bize abantu baba yambize. Ni abantu bamaze kuba bize imbere y'Imana. Ukuba bize niko Imana izaba bize mu byawe. Mushakira Imana umwanya. Imana ni muyiha umwanya. Imana ishaka ko muyiha umwanya. Muhe Imana umwanya. Niki Imana ishaka, muyihe umwanya. Muhe Imana umwanya. Niki Imana ishaka. Murakoze cyane, Imana bahumugisha. Reka dusengane Imana. Hanyuma wowe wasubiye inyuma, ari waraguye ukaba waramaze guta umurongo mu birebana n'agakiza, Imana irakubwiye ngo ugarukira aho ngaho. Garuka kwa Yesu. Garuka kwa Yesu nibyo Imana ishaka. Garuka. Hanyuma nawe utari wakizwa, reka nkubwire ngo akira Yesu. Hinduka rwose, hinduka, kuko iyi si irarangiye. Ubwo dore nababwiye ngo turabigisha, bamwe mukavuga ngo ntago ibyo yigisha tubisobanukirwa, ntago tubyumva. Abandi bati ntago biriya ntibi ni ibintu bidafite epfo na ruguru, biriya ntago twabyumva. Ariko twarababwiye ngo niwanga kumva ibyo tukubwira ubundi ukavuga ngo ngiyewe biriya bintu birakomeye sinabyumva, hari undi mwarimu ugiye kuza, kandi uwo mwarimu we ntago uzamunanira. Ibyo azakwigisha uzabyumva, uzanabyemera. Mwarimu witwa igihe. Nta muntu ushobora kunanira igihe. Igihe cyaje kirakwigisha, kikagutoke, kikagushyira hasi, kikagushyira ku ikoso, ukiga ukamenya neza. Ukamenya neza. Rero nayo mbabwire ngo iby'Imana yavuze igihe cyabyo kirasohoye. Niwanga kwigishwa natwe igihe kizakwigishiriza. Reka dusengane Imana. Imana igufashe, wongere wowe waguye ubyuke, wasubiye inyuma ubyuke. Mwami Yesu. Oh, haleluya, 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 haleluya. Uri Imana ishobora byose, uri karuhura, uri data wa twese mwiza, uri intwari mu ntambara. Ijambo ryawe ni ryiza, ijambo ryawe rirakomeye, ijambo ryawe rirahindura, ijambo ryawe ritanga umunezero mu mutima, ijambo ryawe ritanga impinduka. Niyo mpamvu dusengeye buri muntu wese uzakurikirana ubutumwa bwiza kugira ngo umushoboze gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana rivuga, udushoboze kuba maso. Ijambo ryiratubwira ngo nuko nitubona ibyo byose bitangiye kubaho tuzararame, twubura imitwe yacu. Oh, balance of fait de chapita yazidibo bleni phone shy my God une safidi bon shine, ngo tuzararame twubura imitwe yacu, kuko gucungurwa kwacu kuzaba kwenda gusohora. Ushoboze buri muntu wese uzo mu butumwa bwiza nuri kubwumva none ahangaha, moye guhinduka rwose, ahinduke rwose, ahinduke rwose. Hanyuma udekorera amaturebe iwacu. Turagushimiye kubikoze, turagushimiye kutanze imbaraga ku waruguye, turagushimiye kutanze agakiza. Habwa ikuzo n'icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha nawe utaha.